Kadu. Ndahari rwose. Ibyo biryo wabizanye sha? Ariko mwana, nk'ibi bintu aba ari ibiki ufite hano muri salo, eh? Ese ibyo biryo ntabwo birashya? Cyahiye. Koko ndamubona koko simbyumva neza, wa muhungu ufite umutwe w'agacurama, birenge nk'iby'agashwirira bahari koko ni ibi nabyo. Umva, nurangiza kuzana ibiryo ku meza, uhita ugenda urebere Kadete, Oliva na wa mukobwa bita Jeannette, urumva, na wa mukobwa wita Uwizeyimana, bazanganda bashaka, kandi ubikore umwanya mutoya, urumva? Sawa, genda. Se boss, abagore bose nawe wambaye kawote two mfite ibinamba byako nkakihamagarira. Ah ah, petit, njye wamvuguruza, niwowe umbwira ibyo nkora, ndakwiyamye. Wakama ariko ntabirenze. Cyangwa tumuka, genda, ntamuca sishaka urebe ishize mu wundi bahaye nkwe. Reka boss, nubwo niyo wayikopesheje. Ntukageze ntiyavuga ngo mve yuko unsubize, urumva? Genda uzane ibyo kurya cyawe vuba vuba, cyangwa uzane umugore bita nk'umwe mwerezi wanyu, urumva? Ndaguha shakisha aha ngaha, shaka akira afashe n'iyi mashini, teka neza, uretse ko ujya ugira ubugoryi, nicyo kintu byumva nawe. We urafata umuhereza ngo numara ukina muri mashini yanjye, umva nkubwira, uratekereza. Boss, kandi genda. Umva. Utanamba. Uku kwezi cyane ko ntabwo nzakwishyura, urumva kibaryo? Akora ngo kunyitaba ngo bigende bite ubundi wanyunguriye kandi ngiye no Iki cyana kwe, iki cyana gifashe imashini yanjye kimennyemo amazi rwose, mana yanjye, si noneho ninde ukomanze akabana? Ntabwo bazi ko ubukene waka ubu babona ari uje kuguza amafaranga. Ni karibu. Biza ariko kane nta n'abanyerahera kare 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 ukuntu we tuzajya ntabwo njya mbizera kare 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 tanyiba tankangura uragasa njya bizera aba ngaba abajura tankangura inkweto bakanyibira inkweto, ndabazi ibisambo. Ubwo mwamuzi ko munyibira inkweto rero, kare kare, abantu ndabazi, ntabwo wanyibira inkweto kare kare, ntabwo nyibira inkweto y'izi mpanga kare kare kare. Oya ma, ujye unywa akagabo, inshuti yanjye. Ese boss, koko bintu nkora ni ikigo ese nusomaho koko? Oya. Ibi ni Ufite ibiki ikihe kwa kibazo mbere muri usoma? Rwanda? Ufite ikihe kibazo? Kunywa koko. Hakuna. Ese mwisomeraho koko? Oya, have. Boss, Peter, ubonye inzoga koko uraba ibintu byo gusaba koko biri. Vuga ikibazo ufite. Nakubeshye, Claudine agiye kunsura, nakubeshye. Eka. Shaka amashuka. Mbabarira rwose, niza amashuka, nta mashuka mfite nta. Amashuka yanyu ushaka? Yego boss. Ndayabona. Yego, Hari Peter. hari amavaburayi nazanye, sibyo? Ariko kazi kazamo ibizinga. Nzagupfura. Ntayo ngayo, ntayo nshaka boss. Waritoroye. Imana ishimwe. Imana ishimwe. Ukihita ugenda, ariko sinajya kukubona. Nta kibazo nyakubahwa. Sawa. Hano kare bihora. Hano ko muri bigora ndabibonye. Imana ishimwe. Bamfashe. Bamfashe. Ese mwana, ko niba urimo wimira mizi yoyanagura, nkaba rero mu rwawe uratisiyo nyango wari amavuta wariye amamesa gusa. Nabyo nariye, nabyo nariye. Ah. Urambeshye. Uretse. Urambeshye, nabyo Uretse nariye. udakina. Reka nabyo nariye. Nabyo nariye. Boss, nabyo nariye rwose. Urambeshye.